Alo, umva mugenzi wanje kandi n'abantu bose bari ku rubuga. Ubu ntago ari igihe cyo kuvuga ngo nkoresheje imvugo mbi cyangwa nagombaga gukosora iyo rubandi babaye ibibabaye. Padiri ni perezida wa guverinoma ikorera hanze mu buhungiro. Ntabwo Ingabire Victoire ashobora guhaguruka yiyame imikorere y'akagatsiko. Twe turindire abantu babaroba buri munsi. Iyo bakubwiye ngo umuntu ni perezida wa guverinoma ikorera mu gihugu cyangwa ikorera hanze, abafite guhagararira amamiliyoni n'amamiliyoni y'abaturage bemeye ko guverinoma ikorera hanze ibavuganira. Ntabwo dushobora kurindira abantu babaroba buri munsi padiri adashobora kugira ikintu ahaguruka. Padiri aramutavuze ati njyewe nka perezida wa guverinoma ikorera hanze iki kintu ndacyanze, abo muri Canada mukore petition, Amerika mukore petition, Sweden mukore petition, Afrika mukore petition, twebwe tuzitware ku bihugu ibihugu by'amahanga byose bimenya karengane dufite. Ijambo rya padiri Nahimana ryakwemvikana ku isi yose. Ntabwo rero ushobora kumbwira isaha y'uno munsi uriya mugenzi wataragiye padiri Nahimana aracecetse, abantu bamaze iminsi babayora mu bihugu bitandukanye padiri Nahimana aracecetse, ntabwo ushobora kumbwira isaha y'uno munsi nanjye ndi umuturage wa Nahimana. Niba umuturage afite kubwira icyo guverinoma yinengaho, niba njye mfite guhaguruka nkavuga icyo ndenga kuri padiri Nahimana, padiri Nahimana akwiye kumva ibitekerezo by'abantu, ibyo bifuza akaba ari byo akora. Ntaho dutaniye na leta y'i Kigali rero, niba umuturage azavuga abantu bose bagahaguruka kumurwanya ngo hari namuneka ngo bavuze nabi padiri Nahimana, nanjye ndi umuturage ubabazwa n'uko Nahimana nta kintu avuga. Isaha n'isaha buri gihe cyose abantu barabaroba. Naha ngaha muri Uganda baratwawe, nkora raporo ikomeye, amahanga arahaguruka. Padiri Nahimana arabizi. Muri South Africa abantu baricwa, muri Mozambique abantu baricwa, mu mahanga abantu barabaroba bagapakira indege. Padiri Nahimana ushaka kumbwira yuko atarazi ipakirwa ry'uno mugabo? Byamaze igihe kingana iki padiri Nahimana abireberera yicaye ari aho ngaho kugeza aho bapakiye umuntu bakamugeza mu Rwanda? Azi neza ko imikorere y'ubutabera bw'u Rwanda inengwa n'amahanga yariyo yose. Padiri Nahimana haguruka, uhaguruke, abantu bawe bahaguruke tukujye inyuma, cyangwa se utubwire ko iyo guverinoma yawe ari igipapara itariho, nabo mwibereye mu mitwe yo kwiba abantu. Kuko ntabwo abantu tuzagoma gutegereza abantu babayora mwicaye aho ngaho. Musese guverinoma niba idakorera abaturage, ese niba ikorera abaturage ni iki mwakoze muri izi petition? Ingabire Victoire yavuze kuri bano bantu bayuke barimo gupakirwa, amahanga atari n'abanyarwanda barahaguruka barabyamagana. Guverinoma ya Amerika mu ishami rya Foreign Affairs basohoye list y'amabandi yerekana yuko ubwicanyi buri mu Rwanda ari agahomamunwa bwibasiye abana banaba. Ni apartheid nk'iyo muri Afurika y'Epfo, padiri Nahimana ntaragira ikintu avuga. Izi raporo zose zigenda zisohoka, padiri Nahimana iyo agifite ikintu ashoboye ni ukujya kuri radio yiwe akagira ibyo atangaza. Abantu bakeneye action, ntabwo muzaguma kwicara no gutoraguza abantu mubicisha mubamarisha nta kintu mushoboye kuvuga ngo muvuge ngo twebwe abaturage babone ibyo bintu birimo bikorwa by'akarengane, twitwa ngo dufite government, twicane ngo turindire kuzageza. Nibamara gutoragura abangaba, hari raundi ya kabiri yo gutangira na padiri Nahimana, nawe ntago bizamusiga, ejo bitazabatangaza nawe bamuyoye. Nibamara kumuyora mukaba muri aho ngaho mudashobora guhaguruka ngo mukore petition bagenzi banyu mu gihe bari mu kaga gakomeye, kandi muzi ko ari inzira karengane. Ese ubutabera bwo mu Rwanda murabwizera ku buryo mwakumva iki gikorwa cyo kuyora abantu mwebwe kitabareba? Ngo hari umuntu avuze padiri Nahimana agira ikintu akora mukavuga ngo avuze nabi? Izi petition zose aramutse ayoboye abantu agahaguruka hagakorwa petition, wenda ibi byemezo birimo bifatirwa bene wanyu byagira icyo bihindura? Buri gihe cyose turasakuza ibintu bigahinduka mu gihugu, buri gihe twagira ikintu tuvuga mu gihugu hakagira ibihinduka. Ni ngombwa padiri Nahimana yuko agaragaza ahantu aherereye kuri position zose z'ibibazo by'abanyarwanda, kuko ni perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro. Niba atari perezida ikorera mu buhungiro, natangaze ku mugaragaro nuko nawe ari ibandi nk'abandi bantu bandi, nkuko Kayumba ari, nkuko abandi bose babanje ari ibisambo. Mu gihe na petition akoze, ntabwo ushobora kumbwira ko atari igisambo, kandi njyewe ibyo mvuze ndabivuga kubera ko byose biba areba arindiriye. Hari amakuru njyewe mfite yuko yatangiye kwijundika abantu abarimo bamubaza icyo arimo gukora, agahita akora itekinika akabita ngo aba bantu bo bakorera i Kigali. Niba umuntu mwarakoranye deal akagira akantu aguha,
na ukamwizeza ko hari ikintu kirimo gukora ukamwiyambaza akavuga ati mu gihe kiniki ndi mu gihugu kiniki nkeneye amafaranga yanaya amadolari 1000 amadolari 2000 amadolari 500 nyamuneka nagiye mu gihugu kiniki ariko kugeza ubu ngubu ngiza akabazo nyohereza amadolari 500 uriya muntu yamara guteranya gasanga amajije kumwoherereza hafi 5000 by'amayero yakubwira ngo ese padri Nahimana kuki uyu muntu atwawe mu Rwanda kandi wari usanzwe ubizi kuki utigize ubwira abantu ko bahakenewe petition kugira ngo nabura azatwarwe mu gihugu kiniki kirimo amategeko cyubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu yatwarwa rusha yatwarwa mu bindi bihugu yatibwa imanza na government y'igihugu arimo ariko nabura ntatwarwe muri kira gihugu muzi neza yuko kitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu niho umuntu abajije padri Nahimana Padi Nahimana ahita amubwira ngo we turazi gukorera Kigali atangira mushyiraho pressure y'igitugu no kumutera ubwoba ibyo bintu Padi Nahimana niba bihakana tukuzanira amajwi Padri Nahimana arimo abwira nabi umuntu yitaga yuko yigize kumufasha mu gihe kiniki ibi bintu dukeneye ni abaturage niba umuturage ahagurutse akavuga ibitagenda neza muri guverinoma yitwa gukorera abaturage ukuri kugomba kujya hagaragara kuba rero mbashije kuvuga no kugira ngo nsabe yuko habaho umucyo nsabe yuko hagira ikintu gikorwa nsabe yuko niba byumva n'ababimugezaho isaha yuno munsi kugira ngo umuntu akubaze wanurangiza wange gufata telefone yiwe wange kuvugana nawe nagusaba ngo mpigusobanure kuki uri mugende umparabika ibyo nawe rega no umuntu tugomba kubimubaza kuba mbivuze rero ntago nshinga amabere nta kintu arimo akora kandi abantu benshi barimo bararengana nabanza sobanure kugeza ubu ngubu niba Victoire agaragaza icyo atekereza ku bibazo ibi nibi we nka Nahimana we akoze iki ibi byose birimo biba nabanza tubwire abikoze wiki murakoze.